gutuma muta gaturo umuti ntabwo azanyicira umukuru nk'aba bana koko na manzi wagiye ku ishuri n'uyu mpetse mbese nkubaze ni mu nda cyangwa ari ni igifu salamu salama mbese ni sawa kutembereye se bwije bya kanara umva nkuzaniye inkuru reka Suanje. Abarenje cyane musanze arahinde ku muhanda. Hafi kubona no gatumwa muhuriye he. Ndugira ngo musanze arayarebye gusa nange ambiye ko aje hano birandi. Icyo anyitegeye azahamagara izina ryanjye nagenza mu Ni mu nda cyangwa ari? Igifu bajya baraza kuroza kandi akwiye gukira n'umukobwa bajya ngo yawurute wari barazi bon ok sa izano gomba tambubike nerekeza cyane ngo umuntu usanzwe yarenge ararenge cyane usanzwe arahinda ku muhanda Gatumwa muhuriye he. Sanzara hito. Gatumwa muhuriye he. Gusa nange ambiye ko aje hano birantunga. Yarembye. Yari yarembye. Ushyagurira hejuru y'umuntu shari mbabarira genda genda tubanze tuvugane tuvugane nande oya mu manzi ni ko reka ndebe ariko uzareka nkubaze reka ndebe ikibazo afite reka mbanze njye kumusengera oya ngenda bikora byose nta kibazo manzi arambaje genda shari mwere uyu muntu arababaye shari reka byose ndabikurikirana ndamufasha rwose ndamufasha mujyanye wanjye urasenga nuko uri umugore w'inshuti yanjye emere inama nkugira ariko se gato cyakora mbashashe kumirwa uriya se umugabo wanjye umukuye he koko cyakora noneho ndumva nkwiye gufata umwanzuro pe niba ari hariya bigeze nkwiye gufata umwanzuro ndaza kwiga ku nama ushize washatse kumbwira ndaza kubyigaho kandi ndafata icyemezo kuko mbonye ibintu byose bishobora gushoboka ubundi se gato mbabarira ubwiza ukuri nk'umuntu w'inshuti yanjye ukuntu mbonye muje mufatanye ukuntu yakwigwandikagaho kuko mbwiza ukuri buriya nta kintu mwakoze ntabwo mwaba mwaciye mu rugo ko numva umutima wanjye uri kundya kuri kundya nkaho hari ibindi bintu birenze mwakoze mbwiza ukuri nk'umuntu w'inshuti yanjye fata umwanzuro ya nama yanjye nyikugire naho ubundi umugabo wese n'umunyantege nke imbere y'umu Mama manzi mugore mwiza mama manzi kusi mama manzi cyumuna guhamagara rimwe unaka guhamagara kabiri gatatu uraha ngaho uhagaza ni telefone iba yabuze connection nkoresheje niki mama manzi nari ndimo ndakumva ariko bakakanya nari ndi kwibaza nibwo nshyize ubwenge kugira hejo wambwiye ko uvuye hano ugiye mu bukwe narangiza nkabona utahanye n'umugore nta mugore wamukuye ariko ngiye uransitse rwose ikibazo mbajije gisa nkaho gisujije none bidasekeje se cya ikibi cyabaye niki ngaho seka kuko bisekeje none se no gufasha nabyo bibaye ikibazo gufasha ne gufasha iki
Mese uramubyeyi niba ari umubyeyi ari umukobwa yarababaye. Yarababajwe n'ikize. Namusanze hari yababaye nkuko nabikubwiye. Sinzi impamvu ukibitekezaho cyane. Ariko ubundi uriya mukobwa uramunsi. Uriya mukobwa uramunsi. Ariko se no gufasha kabyo bibaye ikigeragezo. Nyine ndashaka kumenya icyo wamufashije kuko na nubu niba gufasha umuntu arukuza wamwigwanditseho yakuryamyeho niba ariko bafasha umuntu ntabwo ndabimenye ariko iyi ntabwo ari ibara kumenya ko ariko bafasha umuntu kaka ntabwo arakumira umwuka byara ubundi wa mugabo wabaye ute komera ukuri umukozi w'Imana ibi byo byandukanye none se kubona nafashije umuntu nabyo kandi bigiye kuba ikigeragezo uriya niwe wari washingiwe mu gukora ashingirwa mu butete mu kwateze ko ndamusanze hari anembye nkamuzana nta nubwo nari nzi ko muziranye ntabwo yambwire ko muziranye hari ya muri kumwe nyine nakubajije ngo uriya mukobwa uramuzi ntambwirwa n'iki se ko namubonye kuri akanda nyuma namugeza hano ukambwira ko muziranye nge reka mubwire rero nkubwize ukuri kwihangana bimaze kunanira kuko ibyo nsigaye mbona niba usigaye ugenda ukazana n'abagore n'abakobwa bose uriya nazanye ejo se ndetse wari umuzanyi wanjye kugira bigende bite nari muzanyi we kandi ubwo yari aje kugusura muziranye umva niba kwihangana biba byakunaniye kwifata bikakunana ujye umbabara mugende mubikorere iyo ngiyo iyo aho nashobora no kubimenya kuko niba hari ikintu cyambabaje ariko uzi ko ndi umukozi w'Imana umukozi w'Imana ahubwo erura erura kuko nanjye umaze kugerageza kwihangana kwanjye wakihanije aba badayimoni bari kukongorera ibintu bitabaye ndakubwiye ngo wihanize abakurimo ahubwo ni iki kiguhinduye nta kimpinduye nawe ari wowe ugiye kurukona manutse hariya ku igeti ndakomanze n'umugabo mfashe kuriya rahira ko wabyihanganye ufite ikibazo nta kibazo ahubwo namushimira ashimira ufite ikibazo sirara afite ikihe kibazo ibyo nari nje kukubwira ndabona nta gahunda yo kubyumva ufite ahubwo reka nkureke ariko utekereze neza uwo mudayimoni hatataza kugutera mu mutego utiteguye mbabarira ubitekerezeho mbabarira hari ibintu ntari bushobore kwihanganira njyewe hari ibintu ntari bushobore kwihanganira ntabwo ibyo ni bushobore kubyihanganira ahubwo ndakakubwira ntawe ndacyafite iwacu ndataha kubera ko nafashije abagore bawe kubera ko nafashije umuntu ngo ubishyireza ko wamufashije ntakibinyemeza mama manzi Aurora rebye wabonye ubundi wabonye ngana gutyo nari ko ubwa mbere mbonye maze gusaza ukigaye uzi reka nkubwiye uzi ko ubwa mbere mbonye maze gutyo eh nawe ubyibaza itatumye mera gutyo ukiye salam salama meze bite nsa ko mbonye tembere ni jero sijya gana imana aho kwangiza imana kuba nkubonye susizana wangiriye eh urugo narusenye neza ogiye rufate pisi utabeshye cyagiye ukingira inama wa mugabo nagiye mbabari uberetse akantu gato banze nkubite muri urundi rurinda umuyaga banze numva makuru nayo ndagwa neza guteze yombi cyagiye ukimara kungira inama cyagiye naragiye nicara mu nzira wa mugabo mbabari numbwire vuba mfite amashyushyu kubyumva wavuze ko nagiye nicara namubona nirwaza akangirira imuhwe akangeza iwe mu rugo atazi ko ariho ngiye mu rugo hatahase ubu urugo namaze kubishyira hasi none se mwasanze umugore ahari cyane hawe uruhare mfite amatsiko mama manzi nasanze ahari akimbona gusa kinkubita amaso yahise atungwa yabyifashe mute se nanjye narakomeje ndirwaza ndi imbere ye umugabo akimara kugenda nahise mubwira buryo ki nanjye papa manzi namugushije ugomba kubaha umugabo ni we ngomba gushyigikira kuko umugabo ahava akagera nta mugabo ugira amafuti umugabo nanjye akuzi ni uko wagize amahirwe ugashakwa n'umugabo w'umupasiteri nabonye nawe nagura isheshe fosite uje kumushyigikira umugabo reka nkubwire rero niba uje kumushyigikira ahangaha nawe kimwe nawe kuko mwese muri abagabo mwese ndabazi ndabizi n'ubundi wari bujye ku ruhande rwiwe ariko ndabizi ko agiye byo nakubwiye ari byo ariko nawe ndabizi ko ugiye kujya ku ruhande rwe niba uri ku ruhande rwe rero
ugende ibyanjye ndabyimenyera. Ndagira ngo urigere gushikira. Sibyo. Mu gitondo twazindutse dusa nk'abantu bameze noneho nk'abo bateye n'abadayimoni ntabwo nsa nk'aho mbizi. Urumva? Uyu mushiki wawe ubundi twari tubanye neza ariko ndavuga ngo amagambo azindutse ambwira muri iki gitondo. Urabizi ko usanzwe guhamagara ukamumpanira. Ndagira ngo nkubwire ngo ubu ngubu arimo arafata mu rwego rwo kugenda ngo mfatafata abagore. Kubera umudamu nafashije ejo bundi nabwo ngo n'inshuti ye musanze ku muhanda harayijya yanegekaye atabasha no guhaguruka. Harimo ataka ati ambonye ati wamfashe ukageza harayijya ntikongeye gusura umudamu w'inshuti yanjye rwose wamfashije. Ndavuga si umuntu kuko byagenze mbona nanjye arababaye. Nze mufashe nazi nabagiye nazi ninde nazi niyo mfasha nk'uko nawe wafashe umuntu. Simugejeje hariya hari ku muryango ngo aje kureba. Niwambye ngo aje kureba ngo mama manzi. Mbageje hari amusanga baraziranye. Ariko icyo kinarimo arakinyurira ngo nabaye indaya. Ndagira ngo rwose uyu umva nkubwize ukuri. Ntabwo ndagira ngo aho ugufata afata ibyo ngo byinshi. Ibi ntabwo bikomeye. Mamanze bimeze gute? Ibyo bintu umugabo arimo ambwira nzi ko muri abantu mwiyubashye muri abakozi b'Imana ariko n'imwe twafatiye agaho urugero rwiza. Ibyo bintu bimeze gute? Umwanzi wafashe wafashe utekereje cyangwa wahunze? Bafite reka mubwire umwana wa mama yereka mubwize ukuri umugabo ntabwo umwana namukunda ariko uyu mugabo nk'ukuri ibintu ari kumuri ntabwo ari byiza. Njye birananiye nafashe n'umwanzi wo gutaha amasanga mama nkajya kuba ndi kumwe na mama. Ibaze umugabo ageze aho asigaye agenda akambwira ngo aragiye aza agatahana akaza azanye n'umugore akaza noneho bakagera aha ngaha. Umugabo nabimubwira agatera hejuru akansiga cyane akabona ko nta kintu mvuze. Niba ageze igihe cyo kujya nzanira aho abandi bagore njye namuha rugari akazana umugore ashaka wasenga akunda ngo abagore bafite amabuno ntajya azamabure nyagire kandi yamuheresenga na gutya ndabizi yarabaho. Jewe papa manzi ngo musirimu ndabagore afite amabuno? Warababonaga benshi ariko warahisemo ufite amabuno nk'ayo wumva wifuza. None se ibyo bintu nari kubwira ryari? Ariko kuki undemera? Urandemera Faustin uko ageze aha ngaha? Wowe ntabwo ugukurikira papa manzi. Mama manzi twumvikane ambwiye ko uwo muntu yafashije ni mushuti wawe. Ni inshuti ye cyane. Kuva na kera kandi yamugejeje hano asambane murazane. Ikintu cyo kukunezeza ni uko yakumenye wakunze ababaye akahamuta. Icyambabaje rero ni uko ari n'inshuti yanjye. Si ukuvuga ngo ni uko yamunyuze hababaye ahubwo ni indaya ye. Tubivuge muri ayo magambo ni indaya ye. Ahubwo barandi baranjijisha bakajya banjijisha ngo ni ubushuti ngo ni inshuti yanjye naho kumbe narinjiwe nta nubwo mbizi ushobora kuzana mama manzi bananisha. Ibyo bintu duhamagaye uriya mugore urabisubiramo n'akanwa kawe n'amaguru abiba hagati y'uko uriya mugore ari indaya yanjye? Nabisubiramo iriya ni indaya yawe nkurikije uko mwaje mumeze. Ntabwo nakwizera ko ari kugufasha gusa. Urumva ngo akurikije uko twari tumeze gukurikiza uko twari tumeze no kuvuga ngo iki? Ubu ufashije umuntu urembye unaniwe umeze nk'uko yari ameze wakurikiza uko yari ameze ngo njye mbuze kubivuga. Mama manzi wakisubiye uyu mutego dayimoni ashaka gutega utawugwamo. Umva rero nkubwire mwana wa mama naragerageje nshaka kubaka ngira ngo mu muryango hatazazamo ibibazo ngo narasenye n'ibiki nkihangana. Uyu mugabo hari byinshi nagiye mwihanganira ntihangana ariko nubwo birananije. Mama manzi umusaza wawe sinakugira inama yo gusenya ingo kw'iki gihe ni ukwihangana ahubwo ihangane ushake ibimenyetso. Ukwiriye gusengerwa? Sengerwa nande? Ukwiriye gusengerwa? Sengerwa nande? Niba utangiye gufata ibintu ukabiturika ukabishyira ku mutwe wanjye papa manzi umukozi w'Imana ukwiriye gusengerwa? Ahubwo wowe wihane uburaya bwawe wihane uburaya bwawe kuko ibi ntabwo nazabivamo. Faustin ndakumva kamusi ngere kamubwire ngeze ni imbaruko ngeze ntuzi ko neza neza muri urugo rwanjye nk'icyo umudayimoni
Kubera yuko ushobora ibintu birimo ushobora kutabisi.